Bakristo bavandimwe ndabaramukije mwese, Kristo Yesu akuzwe. Nimugire amahoro y'Imana. Inyigisho yo ku cyumweru cya 24 gisanzwe cy'umwaka wa Kiliziya, umwaka B, tariki ya 15 Nzeri 2024, muragezwaho na Padre Théoneste Nzayisenga, umusaserdoti wa diyosezi ya Nyundo. Dore amasomo matagatifu turazirikana kuri iki cyumweru. Isomo rya mbere turarisanga mu gitabo cy'umuhanuzi Ezayi, umutwe wa 50, umurongo wa 5 kugeza ku wa 9 a. Zaburi iherekeza isomo ni Zaburi y'116 hagati mu dukubo 114 kugeza ku 115. Isomo rya kabiri ni ibaruwa ya Yakobo, umutwe wa 2, umurongo wa 14 kugeza kwa 18. Naho ivanjiri ni ivanjiri ya Yesu Kristo uko yanditswe na Mariko, umutwe wa 8, umurongo wa 27 kugera kwa 35. Bavandimwe, ntibihagije kwigishwa, hagomba n'ukwemera. Ukwemera nako ntiguhagije, ni ngombwa kwakira ubuzima bw'Imana. Bwa mbere, ubuzima bw'Imana tubukesha kuba yaraturemye, ariko kandi iwudusenderezamo muri batisimu twahawe cyangwa duhabwa. Uwemera arabatizwa, ariko uwabatijwe ntagomba kuba abize ngarame cyangwa mbona bihita. Ubundi umaze kubatizwa aba atangiye urugamba nyarwo rwo gushakashaka Imana. Ikintu cyose kirimo gushakashaka gisaba imbaraga za roho n'iz'umubiri. Mu buzima busanzwe, imbaraga ziboneka kubera umuntu afungura. Ni nako bikwiye ku buzima bwa roho. Roho yacu itungwa n'imbaraga z'Imana ituvuburira mu masakaramentu, zo bimenyetso bidukiza. Uwigishijwe akemera, akabatizwa, akakira kandi agatungwa n'ubuzima bw'Imana, niwe uhindukamo umuhamya. Umuhamya nuvuga ibyazi, agahamya ibyo yabonye. Gusa nanone kuba umuhamya muri iki gihe, cyane cyane umuhamya w'iby'Imana, ntibyoroha na busa, kuko amaherezo nawe ubwawe biba bizakugarukaho. Baturugero atanze nuruhe, akoze iki ngo ibyo avuze tubyemere, cyangwa ibyo akora tubone ko birimo ukuri. Niyo mpamvu umugaragu w'Imana yababaye cyane, ariko ntiyacika intege cyangwa ngo akurwe n'ikimwaro. Uwo mugaragu wagenduraga Yesu Kristu, we waje adatinya babi nabe, maze nubwo ari Imana n'umuntu rwose, ntatinye kwakira ubuhamya bw'ibyo bamuvugaho. Agira ati, rubandira bavuga ko ndinde, mwebwe muvuga ko ndinde. Ese nawe ushobora gutinyuka ukabaza abantu uko bakubona n'uko bakuvuga? Isomo rya mbere rituma umugaragu w'Imana yarababaye cyane, nyagasani nawe amuba hafi, none yizeye ko atazakorwa n'ikimwaro. Naho Zaburi ikagira iti, icyo nkundira Uhoraho ni uko yumva ijwi ryanjye iyo mutakambiye, maze akunama akantega amatwi. Ingoyi z'urupfu zari zamboshye, ishavu n'agahinda byari byanyishe, maze niyambaza izina ry'Uhoraho. Ubwo amagara yanjye wayakuye mu nzara z'urupfu, nzakomeza gutangarira Uhoraho ku isi y'abazima. Isomo rya kabiri, nyuma y'uko ubushize Yakobo yavugaga kanya kagomba guhabwa abakene mu muryango w'Imana, ubu noneho ati, ukwemera kutagira ibikorwa kuba kwarapfuye. Ukwemera kujyane n'ibikorwa, imvugo ijyane n'ingiro. Isengesho rijyane n'ibikorwa, ubukristu buhure n'umurimo. Muvandimwe, huza ubukristu n'umurimo. Huza ubukristu n'ubuzima. Wishishikazwa n'ubukristu cyangwa ukwemera kutagira ibikorwa. Ntugashishikazwe no kumva ijambo ry'Imana gusa, ahubwo yihatire kuryemera no kurikurikiza mu mibereho yawe yose.
Ivanjiri iratubaza uwo Yesu ari we kuri rubanda no kuri twebwe. Rubanda bavuga ko ndinde, mwese muvuga ko ndinde. Iyo witegereje cyangwa uteza amatwi rubanda rw'iwanyu, rwaho utuye, rwaho ukorera, wumva ruvuga iki kuri Yesu? Wumva rumuzi iki? None se wowe umuzi ute? Umuvuga iki? Gatigisimu ya Kiliziya Gatolika ivuga ko Yesu Kristo ari umwana w'Imana wigize umuntu kugira ngo atumenyeshe byimazeyo Imana Data dukunda twese, kandi ngo nitumara kurangiza umurimo dushinzwe hano ku isi azatugeze mu bugingo bw'iteka. Bavandimwe, duhereye kuri iyi nyigisho ya Kiliziya twamenya kandi tukumva Yesu. Icya mbere, izina ry'umuntu Yesu bivuga ngo hakiza Imana, Imana irakiza. Kristo bivuga uwatowe agasigwa amavuta kubera ubwami bwe n'ubutumwa. Umwana w'Imana n'usangiye kamere na se, n'uwa se asangiye kamere n'Imana Data. Yigize umuntu ni ukuvuga ko yigize umwe muri twe, asangiye byose natwe uretse icyaha. Ubutumwa bwe ni ukutumenyesha byimazeyo Imana Data n'urukundo dufitiye. Atahari ntitwayimenya. Umugambi we ni ukutugeza mu bugingo bw'iteka, kandi azawusohoza, yarawushohoje, azakomeza gusohoze byanze bikunze ku ba kera, ku bariho ubu no ku bazaza. Yesu ubwe yarimenyekanishije ku buryo nta gushidikanya tubifiteho. Agira ati, ndi umushumba mwiza, ndi irembo ry'intama, ndi inzira, ndi ukuri, ndi ubugingo, ndizuka n'ubuzima, ndizuka n'ubugingo, ninjye mugati wamanutse mu ijuru, ndi umuzari w'ukuri, ndi umwami. Usibye n'ibyo, hari abamutanzeho ubuhamya, ariko reka ngarukire kuri babiri gusa. Uwa mbere ni Yohani. Ati, mu ntangiriro jambo yariho, yabanaga n'Imana kandi akaba Imana. Bukeye igira umuntu aba umwe muri twe. Natanayeli we yaragize ati, wa wundi uvugwa mu bitabo by'amategeko, Zaburi n'abahanuzi twamubonye, twabonye Kristo. Mu kibazo Yesu yabajije intumwa ze, Petero yashubije neza agira aturi Kristo. Igishimishije ni uko mu bisubizo dusanga muri iyi vanjiri bihamya Yesu uwo ari we, nta na kimwe kimuvuga nabi. Uri Eliya, uri Yohani Batista, uri umwe mu bahanuzi, uri Kristo. None se ari nkawe cyangwa njyewe tubajijwe twasubiza iki? Mu by'ukuri rubanda rw'iwanyu ubona ruzi Yesu, niba rutamuzi hakorwa iki? Ese wowe uramuzi? Ushobora kumuhamya ukoresheje imvugo n'ingiro byawe, imibereho n'imibanire yawe n'abandi? Ese uretse n'ibyo, wowe ibyo bakuvuga urabizi? Ubivugaho iki? Ibikuvugwaho se nibyo? Ni ibiki? Ese ushobora gutinyuka ukabaza abantu uko bakubona n'uko bakuvuga? Umunyarwanda atuwanze kuvugwa yaheze mu nda ya nyina. Wabona kandi utinya kumenya uko bakuvuga, cyangwa wenda ntutinyuke kubaza abantu uko bakubona. Ufite ubwoba se ko bavuga ko uri umugome, uri umwirase, uri indyarya, uri umunyarugomo, uri umunyagasuzuguro, kuri umusambanyi, kuri umujura, kuri igisambo, kusebanya, kuri umuhemu, kuri umwicanyi, kubuza abantu amahoro, kwabajujubije? Ni hahandi hawe. Icyaruta ni ukumenya ukuri, ukamenya ibyiza byawe ukabikomeza, ibibi byawe ukabyihana, ukabisabira imbabazi. Undi muti urambye ni uyu nguyu: menya Kristo, emera Kristo, mubera umuhamya, senga kandi ukore, huza ubukristu n'ubuzima, reka kuba ikirumira habiri. Gabanya kwikunda wenyine, ujye ugerageza no kwiyibagirwa ngo wibuke abandi. Heka umusaraba wawe, ureke kwigerezaho uwihaguheka n'uw'abandi, kandi uwawe warakunaniye.
Nimutekereze nk'umugabo wananiwe gutunga umugore we umwe akajya kwigerekaho n'uw'abandi. Birakomeye rwose, ntiwabivamo, ni ukwigerezaho. Tanga ubuzima, tanga amaraso kubera ikuzo ry'Imana n'umukiro w'abantu. Gira icyo ukora n'abandi babeho. None se koko uwatunga iby'isi byose ariko akabura ubugingo bwe cyangwa akabwangiza byabimariye iki? Bavandimwe, Roho Mutagatifu namurikire imitima yacu, tubashe kumva no gusobanukirwa icy'Imana dushakaho, ndetse adushoboze gushyira ugushaka kw'Imana mu bikorwa. Umubyeyi Bikira Mariya wababaye, adutoze kwemera no gukunda iyo nzira y'umusaraba, kuko ariryo rembo ritwinjiza mu ikuzo no mu byishimo bidashira. Naduhakirwe iteka ku mwana we Yesu Kristo.